Muraho neza, nitwa Buregeya Sylvere, nkaba nkora akazi ko kwigisha, ndi umwarimu, nkoze ako kazi imyaka hafi 8. Rero nagiye mbona akazi mu buryo butandukanye, harimo uburyo bwo guca mu bizamini, rero nkaba naratekereje ko najya mfasha abandi mu buryo bwo kugira ngo babashe kubona akazi. Uko byagenda kose rero, niba wumva muri wowe ushaka akazi, ugomba no kwitegura yuko ugomba kuzanyura mu bizamini, ugomba kwitegura ko hari uzanyura mu bizamini. Rero muri iki gihe kubona akazi mu nzego z'imirimo ya leta ni ugukoresha ikoranabuhanga. Gutangaza akazi ni ikoranabuhanga, gusaba akazi bikorwa mu ikoranabuhanga, ndetse no kumenya ko bagufashe mu bazakora ibizamini ni ikoranabuhanga. N'ikizamini gikorwa mu buryo bw'ikoranabuhanga. Rero ndashaka kugira ngo nkwereke uburyo wareba niba waratoranyijwe mu bantu bemererwa kuzakora ikizamini. Ese bigenda bite? Rero ukoresha icyo twakwita username na password. Usaba akazi hari email baguhaye, baguha n'icyo bita password, ibyo ni byo ukoresha. Rero ndagira ngo aha ngaha witegereze urebe uburyo wareba niba baragutoranyije mu bazakora ikizami cyangwa niba bataragutoranyije. Rero uraza ugafungura, uraza ku mashini yawe cyangwa telefone, ukajya ahanditse Google, ukandikamo www.mifotra gov rw, warangiza ukamanuka hariya handitse e-recruitment. Ugakanda hariya kuri e-recruitment, yamara gufunguka ugahita ubona urupapuro rumeze kuriya, noneho uhita ujya hariya handitse login. Login urabona ko noneho handitse email, hariya handitse email niho wandika ya yindi ya hahandi bita username yawe, noneho hepfo ukandikamo password. Buriya njyewe buriya yijyanyemo, ariko iyo uyifite uyandikamo. Reka dukomeze turebe. Hariya rero baratubwiye ngo username not found. Rero hari ubwo ushobora kuzagira ikibazo nka kiriya. Iyo ugize ikibazo nka kiriya ugiye kujya mu kizamini, reka ndaje mu kanya nkwereke uburyo wakemura kiriya kibazo. Urabona hariya hejuru handitse ngo reset password. Mu yindi video ikurikiyeho nzakwereka uburyo wakemura kiriya kibazo. Wakanda handitse subscribe kugira ngo utazajya ucikwa n'andi masomo yandi y'uburyo wakwinjiramo kugira ngo umenye niba winjiye muri konti yawe, umenye niba baragutoranyije mu kizamini cyangwa ugiye gukora ikizamini, ahantu wanyura kugira ngo ukore ikizamini. Ndabashimiye rero, mwategereza indi video hanyuma mukazamenya byinshi ku buryo wamenya uburyo wakwinjira muri konti yawe. Iyi kwinjiza mu kizamini no kureba yuko bagutoranyije mu bazakora ikizamini. Murakoze, mugire umunsi mwiza.